Tugomba kujyana. Aho nzasigara niho uzansanga uzaniye umuti, nta yindi nzira uzanyuramo. Uri kunyumva? Ngiye kukurekura tugende. Ugende ujyeyo, nzasigara ahantu umuti baguhereze, ugende unzanire. Emile aramujyana kumuha umuti, cyangwa ibyo ni byinshi urimo wowe uribaza nonaha. Ni njyewe uje kubigusobanura. Ese aramujyana cyangwa ntamujyana? Ayo niyo makuru witeze. Njyewe ndi buguhe ukuri kose, kuko njyewe negerera kuri terrain nkabazanira amakuru. Yego, murakoze, nguhaye ikaze kuri iyi channel yacu. Reba aho hasi handitse ijambo ryanditseho subscribe, urikandeho kugira ngo dukomeze twagure umuryango mugari w'iyi channel yacu y'ubwenge, ikugezaho amakuru menshi. Ku bakunzi b'inzira y'umusaraba, ntago twabaheje yuko tuzajya tubavunjesha cyangwa kubumvisha, kubasogongeza ndetse n'ibindi. Ni njyewe uzajya uza nkabaha ibintu byose byizewe ndetse nkabasogongeza. Arega muri abantu b'agaciro kandi ndabakunda. Mu gihe munyotewe n'igice kigiye gusohoka ejo cyangwa ejo bundi, ni njyewe uba uri kubamara inyota ku iyi channel yacu. Nta handi wasanga ibiganiro byiza nk'ibi ngibi, ibiganiro bizima ndetse biteye neza, birimo icyo wumva wowe washakaga. Ndakeka neza wowe ibyo uri kwibaza kandi nibyo. Benshi batangiye gusenga ngo Emile yihangane ntamujyane kumuha umuti. Abandi bari kuvuga atari njye namujyana da, nkamuha umuti, ibyo ntibindeba. Ese koko ari we wamujyana? Aha nimutubwire kandi mutubwize ukuri. Jya muri comment umbwire ngo njye namujyana nkarokora ubuzima bwanjye, cyangwa nakihangana nkaguma mu buribwe, kuko ntawe ucukura akobo Imana itakamucukuriye. Abanzi bacukura akobo, Imana igaca akanzu. Wowe wamujyana cyangwa wamwihorera, umuti ukazagera kuri Iribagiza? Ese umuti yasubiraho kuwureba mu buhe buryo? Ibyo ni byinshi abantu benshi bari kwibaza. Ni njyewe uri hano kugira mbigusobanurire ukuntu yajya kuwureba, cyangwa ukuntu azajya kuwureba, cyangwa ukuntu azahakanira Rugemana, kuko njyewe nigerera kuri terrain iyo bari gushootinga ndetse bari gukina. Iyi channel niyo channel y'ubwenge. Uve kuri twa twana mvugira ngo ese we murakoze. Nizere ko wabivuze. Uhita ujya no muri comment ushyiremo udutima twawe nka tungahe, unakore kuri like kugira ngo bikomeze bigende neza. Ndetse unashaka ino video wakora icyo bita gusharinga, ukayohereza abantu benshi, ukayishyira no kuri status zawe za WhatsApp kugira ngo dukomeze twagure umuryango mugari wacu, kubera ko mwebwe muri abantu b'agaciro. Big Family rero niyo ibagezaho ibi byose. Muri abantu b'agaciro kandi muri abantu bo kubahwa, kuko ibyo mukora byose hano ni ibintu byiza cyane. Benshi nyine mukurikije ibyabanje gucamo, kuko mbere y'uko ngera ku buryo bwa Emile, murabizi neza ko mbanza kubabwira uburyo igice cya mbere cyari kimeze, igiheruka muri make. Aho duherukana, ewe we, Nyirantambara yabaye Nyirantambara, Nyirantambara afite umwana we muri filime. Ese waba ukeneye kuzareba uriya mwana wa Nyirantambara yabyaye, yaciyemo iyo myaka yose ingana gutyo akiga? Ese waba ushaka kumenya ari uwuhe, bikazasohoka waramubonye? Yandikira muri comment umbwire ngo ese watubwiye amakuru y'uwo mwana wa Nyirantambara nimba baramukinnye waramubonye? Njye kuko mba mpibereye, amakuru nshobora guhita nyaguha wabimbwiye muri comment, kubera ko muri abantu banjye. Duherukana ibyo kwa Nyirantambara tube tubisubitse, ubwo ni ukubabonjesha. Cyusa nawe murabona ko atangiye kugarura akabaraga kubera gusenga Imana. Musenga Imana, musenga Imana ibakure mu bibazo. Nimutayisenga, kuko nta bibazo mwavamo, murabizi. Ntimubizi se biri kuba muri Amerika, ko ewana bihakanye Imana bakaba bari mu bindi byago? Musenge Imana. Cyusa urabona ko atangiye kugarura amaso nubwo atangiye kwaka amazi. Cyusa ubwo ari bube bizima, ndetse ukeneye yuko Cyusa nkugeza yuko igice cyakurikiye yari ameze, nahita mbikubwira byose. Mpita mbibabwira iyo mubinyandikiye, kuko njye niyemeje kubasogongera. Ese Kukanyana yari amaze kubwira se ririya jambo, ese ubwo ari we Rugemana yavuze ngo ni nk'uko nanjye nabyuka ukumva napfuye? Urumva nyine Iribagiza apfuye, Rugemana nta gihombo yaba agize, dore yuko ari no mu mitungo ye, akaba ashaka n'umuti uzakomeza kumwibagiza yuko ari we wagize uruhare mu rupfu rw'ababyeyi be. Aho ntibyaba bimurangiriye abimenye se? Ndumva rero ari uko nguko bimeze. Ese abagore bo bantuze bo mu rugo rw'abantu rungana kuriya, aho ntibazicana ye? Nyirantambara, mama Kanyana, nande na Fabiola, numva ko atari ibibazo. Iyi ntambara turayikizwa n'ikibaho. Reka nikomereze rata, nabatindiye mwihangane. Reka ngere hahandi nababwiye ha Emile. Emile yagumye ku mugambi wiwe, yanze kujyana ntuze kumwereka umuti. Benshi bari kwibaza se Emile yarapfa? Emile kubera guhagarara ku ijambo ryiwe nk'umuntu w'umugabo, ntabwo azigera apfa kandi azakomeza asenge. Emile azapfa bagire ngo yapfuye, bajye kumuta ahantu Emile abona abamutabara. Iryo ni ryo jambo ry'ubwenge bababwiye. Nizere ko mwebwe mwamaze kuribona cyangwa mwaryumva. Ubundi umwana w'imfubyi yumvira mu rusaku, kandi abwirwa benshi akumva bene. Umuntu rero wamaze kumva iryo jambo, nta bindi, icyo bita kubasogongeza. We wakoze sub, uri umuntu w'umugabo, ndetse ushaka kudutera inkunga cyangwa kugira ikindi kintu, watwandikira kuri iyi nimero: 0788975237, cyangwa ukaduhamagara kuri 0794406355. Turabakunda cyane, dusubire mu biganiro byacu bya mukanya. Hasta la vista, Imana ibarinde.